ariko mana atariho neza biganza bigaba mariza uturaho mugabo nkunze uraho undutishije abandi bose uti nzagukunda ngukundwa akazi nzakurinda jido ngo hate nido nzagutetesha nibyo kwiye amashyima sabana rakagendera ku igare mwuka byaramwe icwe mama ayiwe ayiwe santima imasiyo kabaye utoranye mu rutoki rusumba izindi nk'ikimenyetso cyo kumusumbishije abandi bose bari batuye iyi si uti nta mwari n'umwe uzigera ugusumba imbere y'imbaga y'abantu mu mutima wanjye ntuzigera ufata konje mu kugukunda utoranye mu rutoki rusumba izindi maze umwambi ikimeta itagira umukundo aha uti narabonye utyo sore mwiza uri romantike Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Dorofu iwanyu giye mu rwawe mwana wanje nicyo gituma umuntu azasigase na nyina Kabana nuwa yakunze akaramata mugabo nuwa kubaba ujumuwa amahoro umuganda mugiro murakoze namahoro namahoro turashimye imana muje neza imuri mu muryango wo kwa Silvi rero turabakiriye kandi tubahika kaze ntabwo tujya twakiriza rero abantu amashyo gusa kuko amashyo gusa ntabwo atunga abantu murabona amazi yabyutse atembageze kure yageze kure urabona n'aba bakobwa bacu babimenye bigije udukiza hafi kera twatundi twajyaga tunyweramo amarwa ya muhogo ndo barimo gukuraho rukoma kire nzoga rero ba bakirizaga umushyitsi nkawe arayengaga bakayiturira bakayikangaza nuko bagashyiraho agakoma bagapfuka uraza kubibona uraza kubibona reka uriya muhungu arimo gukura agakoma amaso abiri mutwe kureba yego yego wabyumvise ariho ngo singira ipfunwe ngo ntugire ipfunwe murakoze cyane yego maze rero ndakumva ndareba nyakubaho rero ariko ndagira ngo uriya mwana wacu umusore wacu nimugabwa mbere kuko atubwiye gahunda mufite natwe niko biri abana barashoje kandi n'abari hakurya mu mahanga nk'uko yavuze batari abanyamahanga nabo twiteguye kubakira ndetse nuri buzamurwe mu ntera nabyo ni byiza kuduha gahunda kugira ngo tumenye uburyo turi bwikirize cyane cyane mu ntero mwateye nk'abanyiri urugo icyakora natwe mu muryango wacu twifatanije namwe tugiramo n'abahanga bagira n'ubushobozi muri uyu muryango uretse ko tutabahiga muraduhiga ariko natwe tugira abandi duhiga byose rero tubifite mu bushake kugira ngo tugire icyo twakora kandi ari abana bacu ari abari hano ari abaturutse hanze nabwo bahagera amahoro nge rero maze kubashimira ni habiyambere Jean Berk Masi ariko n'ururimi n'amaguru ariko mukuru w'umuryango ningira abaganwa yosi yambwiye rero
hari kera kandi sinakera cyane ni vuba maze kumenya ko muri uyu muryango wabanga ngenda Silveri uko dusanzwe tugenderanira kandi iyo hari ikirori n'ibyiza byose tubisangira tumenya ko rero dufite ubutumire muri iki cyicaro cyiza nk'uko umuyobozi wa gahunda amaze kubitubwira arambwiye ati nyamara urahasanga imfura Higiro cyakora tuseruka imbere ye reka sabe wamwikorezi wanjye ngwino umuhungu mwiza ariko uzane n'umuhereza arambwira ngo ningana nerekera mu byimbo byanyu ngire intasho ntanga nk'umukuru w'umuryango nyakubahwa rero wamfura we yambwiye ngo z'inkokora zireba imbere dore zireba imbere data we nyakubahwa rero muri iki gitaramo ntabwo twaza n'amaboko masa ariko iyo ni intwererano n'ubwo mutadutwereje murikwije ariko nk'uko dusanzwe tubana mu muryango neza zirajya mu zindi hanyuma icyakora yari yambwiye ngo nimunkundira nsaba ntategeka nanjye muze kumpa umwanya muri iki gitaramo kuko mfite n'ubutumwa bw'umuryango ubwo butumwa rero bw'umuryango nimumpa umwanya ndaza kubabwira kandi n'ubw'inshuti yawe yayindi yakadasohoka murakoze murakabyara narizanye n'intwererano yego ubwo mukibona ubutumire nubwo ugira uti ntabwo mwari mwadutwerereje ubundi iyo umuntu yagutumiye mu bukwe cyangwa se mu gitaramo icyo ari cyo cyose dore ko twari tunabifite hano icya mbere twari dufite icy'abana barimo gusoza amashuri nubwo kwiga bitarangira icya kabiri cyari uburyo bwo kuba turimo gushima imana ko twagize abashyitsi batugendereye muri iyi minsi ngira ngo murabizi twese twari abanyarwanda yego dushima ko twabakiriye amahoro ndetse twabaherekeje andi yego twishimira ko byagenze neza ngira ngo kereka umuntu utari umunyarwanda niwe bitashimishije ahubwo ndareba zitanasa ariko birashoboka uri intore yishakira igisubizo yego ngayo nguko nuko ni ukubera ubwo rupfuko uri kugenda ruvaho nta ntwaro yava kwangira abaganwa yatera kwa Silve ibyo ntibyabaho rwose mwakire muragahirwa kandi murakagira imana nzomeho nge ndayizi ubanza usogongere icyakora ntabiri usogongere waje wikoreye ntabirimwo nkuramwo nitanga uburenganzira biraryoshye ndayizi n'inyingo yacu ndayizi nzomeho
ma reba hari urugata rudahuga uterekeho hiyo ntango ye niko ye karame mwiza wampaye inka ndumva ariko warongiye mutuza hari ntabwo nashakira ubwinshi mu mazi nabona bisa ngo ngire ture kandi naje kwa higiro icyo cyahasi nagikora ni wacu ni wanyi ntikibaho n'umuziro ngaho genda wicaye n'ubikire turabaye tubitekerezo nk'umuryango murakoze cyane higiro uri mu bambere kandi ze kuvuga inkuru nziza ntayitubya nzagushimira kandi ngushimire cyane n'ahandi haruta nahangaha dusanzwe rero tubana kandi tukabana neza kwa Nyirabaganwa ndetse no kwa Banga Ngenda nta nabi ndetse nta kibi kigize kiba muri imiryango yacu yombi hambere rero hashize nabwo naje mbagana ariko ngera mu muryango iwanyu ari naho iwacu buriya ariko hatari abantu imiryango migari gutya umusaza rero Silveri arashima imbuto tugira yera itarumba tuyikomora mu muryango iwanyu ni byinshi twagiye byagiye bitugirira umumaro mu muryango iwacu ariko ubwo mperuka iwanyu naje mbasaba ibitandukanye na bya bindi byinshi nubwo atari byose ariko byinshi mwaduhaye turabazirikana rero kandi turabashimira icyakora umusaza arambwira ngo ningera imbere yawe nongere ngusabe icyo gihe rero naje ngusaba irembo ry'umugeni ndavuga irembo ritandukanye na yayandi ya wa irembo ryinjiramo inka rigasohokamo umugeni mbagiriraho umugisha kandi icyo gihe ndatona mu muryango iwanyu hanyuma maze kurinyemerera ntanga n'inka yifata rembo musaza rero yambwiye ngo muri ubu butumire bw'uyu munsi nimpagera mpera aho ngaho twari twasohokeye ikiganiro nongere noneho ngusabe uyu munsi wa none ndasaba umugeni yambwiye ngo umuhe umugeni w'ineza aragusaba umugeni w'ineza ntimwabanye nabi kandi mwarabanye muraturana muturana neza ntiyigeze guhemukira mu itabaro yaragutabaye muri ku rugendo ntabwo yakwimye ku mpamba impamba mwarayisangiye ariko aravuga ngo muri byose nyemerere wamfurawe mubyeyi mwiza uyu munsi utureme amaboko n'uduhaka turayoboka kandi arambwira ngo nkubwire ngo uyu munsi nyakubahwa mfura nzima tari imfura yo mu mfuruka ngo uyu munsi turakubera abana icyakora namwe nk'umuryango mwiza unyemerere nyakubyara mutubera ababyeyi arasaba umugeni kandi ni umugeni w'ineza urakabyara urakagira amasho ndetse uragahorana imana ariko ntiwongere kugenda uduteye umugongo ugenda neza yego yego buryo ugenda uduteye umugongo turamire none se karame karamenya kuba wari waje ugira uti nje nitabiriye ubutumire ndetse naratumiwe kandi ubutumire narabubonye yego yego n'ikimenyimenyi nazanye n'intwererano yego yego nawe twakubwiye igitaramo twari turimo
icyambere ni cy'abana cyabibuka bari twe twagiteguye cya kabiri nzi no gushima Imana cy'abashyitsi batugendereye ko batashye amahoro ni nayo mpamvu twari twagutumiye ngo uzabe dufatikanye yego none utangiye kuzana ibintu ngo byo gusaba kandi yego ndakumva mpaye inka ubwo urumva ni ingingo ebyiri yo yawe ya gatatu uzanyemo urumva ikwiye ubundi ukwambika ni umenye zigukwiriye reka noneho tugukanire kandi niko ye karamenya kubyara reka tugukanire nyine n'ubundi ngukanira ni umenye urugukwiriye ndi imbere yawe uhagarara hepfo kanduta uhagarara ruguru karushiriza noneho rero icyo twakwenda kukubwira yego amaye inka twagira ngo duhera twinikize igitaramo noneho igihe nikigera ejo cyangwa ejo bundi dusanga tumenyereye kwakira abashyitsi tukabaganiriza tukabataramira abo bantu rero baje aha bari aha bose baje kugira ngo bakwakire n'abashyitsi uri buzane nabo yego yego noneho igihe nikigera uzatahe naguherekeze noneho nutegura kuza gusaba yego yego kuko urwo narwo rundi rubanza rwihariye ndetse uzaza gusaba ariko uyu munsi turi mu bitaramo bibiri turimo turishimira ko abana bari mu mpera zo kugira ngo basoze yego yego umwaka ndetse bazatangira undi amahoro turagira tuti n'Imana yaradufashije abashyitsi bacu baraje banatashye niba n'uhari utaratahana we tuzamuherekeza noneho ari byo twinjiramo tunataramire naho twari tugereje noneho urubanza rwo gusaba umugeni bizakuzane icyakora nanone ndongera nsubiremo natwe ayo mashimwe yuko twakiriye bariya bashyitsi kandi bikagenda neza kubw'ubushongore n'ubukaka bw'abayobozi bacu b'igihugu cyacu ariko cyane n'Imana yirirwa ahandi gataha mu Rwanda kubw'amasengesho y'abakozi b'Imana aho rero n'uyu munsi turabafite na hano niba mwambwira tugakomeza tugashyiramo izo gushimisha tugakomeza tugasirimba nabwo nabyemera icyakora umunywanyi wawe inshuti yakadasohoka ndetse Silver yari yambwiye ngo nyabone ngo umugena gusaba ngo ni umwana uvuye iwabo akaba agiye iwabo ariko arambwira ngo nkubwire ngo nyakubaho ngo umwemerere umubere maze yombi nka cya gicuncu nunyemerera rero ubuhake bwacu kandi turayoboka nakubwiye ko mutubera ababyeyi tukababera abana ngo rero ndi imbere yawe nteze ibiganza kandi usaba arahabwa urakagira Imana ndetse n'amahoro nagize ikibazo kimwe ikibazo cy'amatsiko ndakumva mbere gusenga yego uracyakunda gusenga ntabwo nabireka ndiretse nasengera uracyare pasiteri se ngende umukozi w'Imana rero nagize ikibazo ku bantu mwagendanye watubwiye ngo uje gusaba yego yego iyo umuntu aje gusaba zarakaye oya uretse ko ni wacu ni wanyu ntibihaba ariko hari igihe Pawulo yabivuzeho ngo ntirikarenge mu ntaraka ariko iwacu ntibihaba nk'uko iwanyu namwe bitahaba hari ikindi kibazo nshaka kukubaza yego nguteze yombi nyakubaho watubwiye ngo uje gusaba umugeni yego yego ariko uwo mugabo uwo musaza wamwicaranye w'amarinete uwo musaza mperuka akora ku murenge yego aracyakorayo saho kugira ngo usubize ikibazo kimwe yego saho gusabasha no gukora burya ni umukozi w'Imana akora henshi hari undi wajyaga umwungiriza uwo wundi begeranye nahaguruke ariko mu by'ukuri njyewe nagize ikibazo gikomeye ndakumva rwose mperuka
uri mukuru wacu badata baravukana nagize ikibazo ukuntu uje gusaba umwana wabyaye uwo mugabo niwe wamwandukuye mu mwirangamimerere umurenge nkuko bakubwiye ngo ari ngo barimo basoza amashuri aracyari umwana kandi kigeretseho ni numwana ubyaye giye bugo nagize ikibazo cy'ukuntu uje gusaba umwana ubyaye cyo kibazo mfite oya ni icya mu byimbo mu bintu ntiririkanya ntabwo ntizwe rurimi cyakora umwenda wo narutizanye wihangane ye nyakubana guteze yombi noneho rero nyakubahwa ndaguteze yombi mwarimu ubuze ngo niwe ngo yanduke ngo ndise wabo uri se wabo rwose hari igihe muri aba bana tugira uzakumva bavuga ngo ba mere ba dadi ba papa ariko ni imico yacu ni wanya abana bubaha ariko si uko tuba duhuriye mu maraso icyo ni kimwe ikindi umugeni wari uvuze ngo ni umwana ni umugeni wambaje Imana Liberata ndagira ngo unkundire rero nsanzwe nzi neza mwatugiriye kandi ntimwampa mubanje gushinga igiti ngo mubare ingata uko zingana ngo mubare n'amano iwacu n'iwanyu ibyo ntimubikora nagira rero ngo mbemerere ko kandi mbizeze ko iryo kosa usibye no mu Rwanda ababikora niba abandi bo hirya ariko iwacu n'iwanyu ntitwabikora reka ngo ufashe ndakumva kugira ngo ababyeyi turi kumwe basobanukirwe neza kuko wenda niba hari ikintu wowe waba ubiziho ibyo bisekuru birenze yego hanyuma nsubize mukuru wanjye nawe mugire icyo muvugana yego nababwiye ko umukuru w'umuryango ari ngirabaganwa Yosiya ndahera rero ku muhungu Ndayisenga Jean ngirabaganwa Yosiya ngirabaganwa kaje guhakwa mutebutse wa muzindutsi mutebutse wo ngo ni wacu kwa hari ubundi ubwo abantu nta sano bafitanye icyo tudahuza ni kavukire ariko amazina mu Rwanda rwose bangira inshuti ngiri wo nsanga n'amazina turayahuza ariko karame wampaye ngo ahubwo gihe hari icyo nibutse nuko wampaye aho ngaho hubwo ndateze ubwega ntago ari ubutumwa bwanjye niyo mpamvu nje nsa n'ushaka kubarogoya ariko sinakurogoya urabizi nicaye hariya uriya mubyeyi munganya imyaka akimara kuvuga ibisekuru by'umwana nakiriye ubutumwa butunguranye buturutse kuri wa mubyeyi wundi uri muri yubiri kugira ngo burarebe umuryango mugari uberewe ngombwa ku ruhembe rw'umuheto n'umubyeyi Higiro Patrice wanyemerera data ubu butumwa nkabusoma ntegereje uburenganzira bwawe mu mbunyuga nayo oya ubwo niwatangiye gukinya inkoro oya rwose ndagasumba uko ndeshya ukupe ntabwo nacinye inkoro data yantoje neza urakaresha ubu butumwa musome data ntabwo twakwanga kudusomera ubutumwa kandi buturutse no ku mubyeyi ngaho busome ndagukunda data yanditse ati muryango mugari uberewe ngombwa ku ruhembe rw'umuheto n'umubyeyi Higiro Patrice none ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi ni umunsi mwiza ni umunsi mukuru abanyarwanda twese twizihiza wo kwibohora uti numvishe ko inshuti zanjye z'akadasohoka za kera zirimo abo twiganye bitwa bahabi ya mbere zasesekaye mu mbuga y'uruganiriro uti none mwana wanjye Higiro utaza kugira ngo ndakubahitse data ndaza kukubwira nyiri ubutumwa none Higiro rwose uwo muryango uje ukugana wangira abanyiginya ngira abaganwa Yosiya numvishe ko wohereje intumwa ije irangaje imbere umuryango yitwa Habiyambere
none ubwo iyo ntumwe iza gusesekara mu mbuga y'uruganiriro mukayiha ibyo kwicaraho ikicara ikagubwa neza mukayemerera kanya ikajya mu musobeko mukaganira ukaza kuyemerera kwinakubwira ikiyigenza uze kuyitega amatwi. Arongera aragira ati nuza gutega amatwi iyo ntumwa yaje itumwe n'umubyeyi Yusiya ukumvira agenzwa n'urukundo rusaba amaboko uze kuyumva iyo ngingo muyiganireho. Uti kandi ubwo uza gusanga ikimugenza ari ugusaba umugeni mu muryango iwacu akaba asaba adasabiriza asabira umusore we witwa Ndayisenga ngo bakunda no gusenga sinari nabizi witwa Ndayisenga Joe rwose uwo musore ngo arabiza avuka mu muryango w'abahanga data reka ncutse n'ubundi nendaga kubusoza atubwo rero uza gusanga asaba umukobwa witwa Liberi wa mwana wawe rwose ntuze kumutetereza cyangwa ngo utume anyaga umunyago iwabo bamugeneye ngo uzashaka abasore beza b'ibigango igihe nikigera umwemerere ko umugeni umumuhaye bazajye mu mujishi bamuhekere ndetse benge n'inzoga za Nyiragatare kuko ngo yahoza zisangira n'umusaza banganya imyato ngo rwose ntacyo yawe mu muryango wawe ugeze nubwo umubyeyi dohora n'ubutumwa bukugewe ne data urakoze cyane. Habiyambe karame karame nyakuba ya muhungu wanjye yagumije azenguruka wanyoberwa ibyo mu nuko ngo no butumwa reka tukwemerere reka tukwemerere noneho yego yego reka tukwemerere tubanze turebe tubaze umuryango ko wenda uwo mugeni yaba ari hafi yego yego niko natana aba bifite umuryango nafite umuryango mugari turabanza reka mbaze mbaze musaza we ko yaba hari ege ibyacu ni ibyanyu n'urujya n'uruza urakoze cyane ngira ngo mukuru wanjye nk'uko abivuze yego yego yabemereye abemereye umugeni ariko umwana agira ba nyina wabo na ba nyirasenge abakuru be reka rero mbaze nyirasenge hano nuko abo bahorana impundu narahari none karamenya kubaho ijambo bavuze ko ritamenye n'ibitabashimi avuze ngo icyo mu nyasenge yavuze ngo umugeni arahari ari gihe ibyuma bivuga bikare abantu ntibumve neza bikabajya mu matwi bintu bitewe rero na n'ubutumwa mbonye yego yego mpaye kandi bwiza buri hagati y'imiryango yombi ari iwacu ari n'iwanyu noneho ngaho saba umugeni urakoze urakabyara ngwino muhungu mwiza yee nge nanone rero mfite cyose cyogera inka nyarukiye abataraza ariko mujyambe karame wampaye imyaka ufite niyo mfite ko ndi babingana ubwo ntutuvangiye abakira n'abazira wakagombye gusaba umugeni ubwo twakwemereye tukaza kugukosha rezo uri kosha undi utangiye kuduhereza ntabwo ari ukwikosha ariko nitugukoshe turaza kugira icyo kwakirizo tuze no kugukosha uze kubona izindi none ampaye inka abakira n'abazi berekana utwo nasabye umugeni ngusaba umugeni w'ineza narambuye ndagira ngo amagambo yose avuga gusabana n'ituro ryo gusaba umugeni nayarangije icyakora maze kunyemerera umugeni ngo nisabe umugeni narenza bisabisha
ubundi karame wampaye wakagombye gusaba umugeni tugacanira tugacanira tugagukosha uraza kungosha ariko izi zo nimfatarembo ni inkwano za mbere ari isuka icyozi cyogera inka reka mbyemere kandi sindimuze kuyikosha muraza kungosha umunani urahari ariko iyi ni icyozi cyogera inka reka nigire hejuru ya waruvuze ngo ni icyozi ngo ni icyozi ngo ni cyozi cyogeringa yego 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 givumera iyi ni mbago na ruyumba iravumera igira hejuru umugabo yewe suzuma na burebe bari zazine tujya dukosha nikumenyango tuziza kumukosha arizo ndagira ngo nawe masarago bune bitabirase niyo niyo urakabyara ndabone wowe na wafurawe yehereze banyirasenge ukagira imana hehe ni babanze ehe bice bakurike nuko nuko hanyuma nanone akana kamashini gatunganya ubwatsi irindi zina rya kubitwa mu aroko avuga ngo ni ntajoro ntajoro ry'umushumba icyakora nubwo ubona kameza gutya ntabwo ari akabazo ahubwo kazanya nazo mu ruhongore zazindi zirindwi izuba kugira ngo zitagwara ikibagarira ako gatunganya ubwatsi yabisizemo ni nanjye heruka amata ntureba n'umubyimba ngo umenye icyo ndi cyo cyakora usa n'uwanyoye inka rwose aka rero ni igikazi kandi ntakire nuko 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 muhereze icyo gicu iki ni igicuba iki ni igicuba ugeze mujyane oya kereke data nta n'umushumba ugira ubundi uhamagara umutahira wiwawe baraza kuza kubikora ndabona ari hariya nguriya aho yicaye ngwino hano nkwereke baraza baza uriya nawe ndamuheruka ese iki ni igicuba tugikoresha turimo turi mu ibuga tugira ngo twuhire inka dore ngiki ni ikibumbiro ikibumbiro ni icy'umuryango nuko no kwampaye inka uyu nguyu yabizi cyane kundusha kuko ni n'umuhanga mu mazina yazo bitware maze rero wakabyara we wafura we izi ngo ni higiro yego ndakubona bwo noneho muraza kungosha ntabwo nikosha wowe nta wikosha se bundi wadukoreye kwa kundi wadukoreye ubushize ntiwavuze ko dusanzwe dusaba n'inka n'abageni ariko ntabwo iryo kosa narikora imbere yawe sinakubwiye se ko uhagarara ruguru ukadushizaho kunduta uhagaraze hevu nabwo ukanduta ariko karame wampaye dukurira nk'uko wadukuriye ubushize se turagukosha nk'iki oya iminsi irasa ntabwo ingana yego wampaye turagukosha nk'umutunzi turagukosha nk'umworozi oya ntabwo turaba kwa bworo turi abatunzi niyo kiziriko uko ushaka kiziriko zo kubona inyizano urasigara n'iki uzi se iwanyu n'iwacu ntabwo ibyo twebwe tugenda tubigiraho ibyo uko twabagiriyeho umugisha n'uyu munsi ibyo biziriko ari bigufi ari birebire ntabwo bibi iwanyu reka mpe murumuna wanjye gukosha majyambe abiyambe reka tukorohereza yego wampaye inka watubwiye ngo ntabwo uri umworo yego ariko hari n'ababa mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri yego n'icya gatatu yego njye nagira ngo mbwire muri ibyo byiciro mu kihe kugira ngo njye nkoshe uretse mwebwe mu muryango mwebwe nta bandi baturuta mu cyiciro
nimwe muri muraturuta muri kiciro hejuru yatu ariko natwe tukagira abandi duhiga natwe mu byiciro majyambe ndakatuko habiyambe ndakatukoroheze wamfurawe ndakumva mubyeyi rero dukeneye inyana nziza umunani ugize ute nteza amatwi nyuzuriza ukinze cyangwa ukinguye oya yewe nteza amatwi ngo mbwire majyambe ni wowe uhitamo izo ngukwe izo ndakumva wampaye reka nkorohereze mubyeyi mwiza nziko dusanzwe inzuri zacu ziba hamwe yego yego reka nguhereze uyu muhuza w'amagambo yego yego adufashe nawe ukunda kujya ku kiraro agira ikintu agusubiza urakoze urakoze cyane mubyeyi habiyambe ndakumva wamfurawe iyo bigeze mu nkanzi hakwamo nuko ndabizi kuko data ni umutware ni umutware none ndagira ngo banze usubize ikibazo kimwe yego yego urashaka ko tugukosha n'ukuri kose ducanire udukwere tubyukurutse icyo ni icyambere ni icyambere uracanira tugukoshe udukwere uracanira tugukoshe ncanire ngukoshe ubyukurutse cyangwa ndacanira ngukoshe unkwere icyo nzi muri ibyo bibazo byose mbajije nge na higiro nubwo haba hatagira abagabo ari na nijoro twagura icyo mukundira afite ururimi rumwe mu kanwa kandi nifura nanjye nkagira ururimi rumwe mu kanwa yego ibyone rwose abiyambe karame wampaye yego namubonye nuko wampaye ibyo nsangwe muzi ntabwo ari bo bwa mbere mubonye nuko uyu ngo nawe yitwa pare data pare nawe umukore mu ntoki muha umugisha nk'umubyeyi mubyeyi habiyambe mbegane byembe bisigaye ndabyikorera nagira ngo mushimire nta kibazo uri mu gacucu hariya rwose data abo basore bakwiye ibyicaro iwacu bibereke urakoze cyane ryo ngwino guhereho uri umusore mwiza umusore uri siriyasi ariko suma tuwampaye dore ingendo bano se tubaseke cyangwa tubaremere reka tubaremere mbese wowe muremure ntihariyo rero uragera ngo urashoboye kuko nawe igitabo cyane uwiteka imana iri kumwe natwe nimuhumure urubuga rwiza n'ijuru ritoya rarubemere usengesha umwuka iteka kirisita niwe rufatiro abakoreye imana bakurwe n'isoni turugeze mu rwawe menya ubwenge mwana wanjye jya wibuka indahiro wagiriye imbere y'imana ko mubyaye mutabyaye muzabana karamata mu bukire no mu bukene ko muzabana karamata by'ukunda kwakira abantu burya abashyitsi ni umugisha ukunda bose utarubana inshuti ye ugukuye mu rungano akogoshi ibyo bisage uzamutegera urugori igashuwe ishenge igendere kabeho mwahana twahareranywe kabeho shenge urarwubake kurya uruburiza ugiye uriza abo mwabanye mahamwe kabeho wehe
kabe ho bwiza bw'Imana dore mu bakobwa ubaye igitego bamari maramyubasize utese mutumwe nka ikabe howe kandi n'urukundo rugushituye n'ikibatsi cyarwo gikongora rutumye udusiga usanga isonga rya gusende y'umutima Samata yamatera gahinda na manyagwa badutwaye uwinjenzi bakobwa baduteya gahinda mberi beratawa acumbe mica myiza sibirarimwe mberi beratawa acumbe nyi isasibira rimwe ye mumburise ye ni mumumburise babyeyi ye ni mumumburise bakohobwa urakoze cyane amashyi menshi dushimira umubyeyi mwiza ujuririmba imbere ya Liberata ndaza kumenyesha abashyitsi ndetse n'abasangwa dusanga mu rugwiro iyi sibo mureba y'ababyeyi beza ba kigati inkongoro mu biganza byabo ni sibo irimo abatoza irimo abajyanama ababyeyi beza buje impanuro isibo ikurikiyeho y'abari barenze ubwangavu Inyange zirusha kwera inyabugike barakwakiriye kandi bageze neza yewe uhungu iryo juru dore va ku giti dore umuntu wampariye sibo da cyangwa nakumye hariya ngaka gasaro kadata reka nkure urakoze cyane urakoze cyane jo aha tambuka nk'umusore mwiza watsindiye umudari w'umudendezo aha ya muzitsa yayerekanye akanye kwicarira ubwo urakoze cyane cyane abasore twakije abasaza ubundi asigaye aha hari wahu hari we nankana ayayayaya bega umusoro uri sumati bega umusoro utsinde bega umusoro utoye yego jo tambuka neza wamubonye Liberata nyiri sura nziza itarushye isiga umutima utagira itiku utuje utetana ituze iteka tumurota watuza ukamwira tuwabaye nka mashyi masabano arakagendera ku igare mwaka byara mwabyaje musore mwiza n'uyu nguyu gutsindira umudari w'umudendezo ati nzagukunda paka nirukana bazana impaka ukunda utagira umupaka ariko mwakongeye mugatanga amashyi niba mudafite ishyari mwuka byara mwegere byo mwegere rwose turemo ataye umva ukuntu atazigera ashuri ariko mana atari aho neza biganza bigaba mariza uturaho mugabo nkunze uraho udutishije abandi bose uti nzagukunda ngukundwa akazi nzakurinda jido nguhate nido nzagutetesha nibyo ukwiye amashyi masabana arakagendera ku igare mwuka byaramwe ayibamba ayibamba
uti sibyo gusa atongera ngwe mu mama ariko mana icwe mama ayiwe ayiwe santima imasiyo kabaye aha muze kugundira rero maze jo rwose ndabiza aho watura yo ni mu gituza kigisizira umunabi nawe yagushyikire ntabwo yazakurekura atumeze neza ariko mana basore mutazi gukunda no gukundwa akaza mwigira ahangaho uyu munsi utigikirize ikiganza cyawe cy'ibumoso cy'ibumoso ikiganza kinini cyane ikiganza cyavuruganyije amata mu kabyara mwa bya jeme kikira urwo rurabyo utoka akantu keza gato cyane utipiki uti n'impeta aha zamura ikiganza bose babirebe bose babibona utoranye muri urutoki rusumba izindi nk'ikimenyetso cy'uko umusumbishije abandi bose bari batuye iyi si uti nta mwari niwo muzigira gusumba imbere y'imbaga y'abantu umutima wanjye ntuzigere ufata konje mu kugukunda utoranye muri urutoki rusumba izindi maze umwambi ikimoto itagira umukundo aha uti narabonye utyo sore mwiza uri romantike gake gake nikwinjizamo neza neza utyo amashyi masaba narakagendera ku igare uti warakoze kunkunda mama ariko mana shyikirano banza wongera umugwemo ndabona ari ibyo ushaka uti ngwino dore wa munsi urageze ayibambe kabaye ariko mana bana umutazi gukunda no gukundwa akaza mwigire kuri rebera ta ukwe wanjye nkunda tega amatwi nkubwire dore ubu ndashaje imvi zibaye uruyenzi uko Kristo yakunze itorero akaryitangira niko nawe ukwiye gukunda umufasha wawe ukitangira urugo rwawe kandi ugahagarara kigabo ujye umukunda umukuyakuye uwo ni we mutima w'urugo Uwiteka Imana iri kumwe natwe nimuhumure urugo rwiza n'ijuru ritoya rarubemere isengesho nk'uko iteka Kristo ni we rufatiro n'abakorerana bakurwe n'isoni Uwiteka Imana iri kumwe natwe nimuhumure urubuga rwiza n'ijuru ritoya rarubembere isengesho nk'uko iteka Kristo ni we rufatiro n'abakorerana bakurwe n'isoni Uwiteka Imana iri kumwe natwe nimuhumure urubuga rwiza n'ijuru ritoya rarubembere dore uvuye iwanyu ugiye mu rwawe mwana wanjye nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'uwo yakunze akaramata umugabo n'uwo kubaba ujye umwubaha umuganda ukiri umube hafi cyane mugushe mu gituza oya yikwirirwa yicara mugushe mu gituza ko kimeze nk'icya Aburahamu koko abavuga uri mu biki uti banza uzunguye uti mwina ariko mana romantike utyo igeza hino nkwereke ariko mana rebera tutsindiye umugabo uzi gukunda uti kamanuke neza ariko mana uzi ko abakobwa bari aha bose byabayobeye havuze n'uvuga uti ibyo bintu ni byinshi ariko ibi ni iki uti kameze gake aha uti nako ariko mana aha reka nsabe baze kugutwaza jo waza kunyiriza hukana ndahandaza ukene ko muzabana karamata dukunda kwakira abantu burya abashyitsi n'umugisha ukunda bose mutareba yamakera n'umuce ntuzikeshe sa ntuzikebanye
zirarunesheza Datanya kugira inka nabana ugenya kugira uva niyo jya datanya kugira busangano bagusanga twageze iwanyu mu rwuri dusanga muvuruganya nta vangura nimukirirwa amashyo n'amashimeshi nka zageze mu zindi mwo kagira inkamo zirimo amagaja aganje itoto zirimo indanziraza umutima ku mutavu inka ni nziza mwa babyeyi imwe icyatumye Ribere yemera gusiga babyeyi nuko twabakoreye inka nziza John nawe yaramubonye asanga arasa n'ishyushyu asurima ajya kwinginga se ati datu nkundira ungabira indanziraza umutima ku mutavu izatuma umwe araza umusaha mu gituza cy'umusoro utagira icyusa nsanze mu mutahiro muhanga canira rwego rw'ingenzi mbabwira amazina izo zikomoka izindi zo ni amashashi muzaziyitira uzi ikimenyetso cyerekana ko inka zageze mu zindi se ihanganire buriya mukobwa ukuntu ari kureba John ndagira ngo mubitegereze neza n'ifoto yabo wayijyana kuri KSS bahita babahinguzanya amashyi yabo tuyabakomere cyane barasobanutse inka zageze mu zindi ndakabura wangiza umuhungu ngaho turatiriza uwaje urunguye nandi ndaza kukubwira izo burya ngo ujya kurata intwaro banze iziwabo ntiyaje kuyu mukondo umukuriro yikina mu ndaho umutinda yubanye aratangara umuhire wayibonye ayishima ubukomba yitima aragishyika ntinumurenze ntirenze umwungera umwumano Nizirema nyiramacumu ya rucura niyo bacuranze urukeno rw'imizi rwanya muce bagatsinda n'umurenzi isana nyurira Nirishira iburyo mu gukira ni mafu zahananiwe bibero by'isumba ntura rukubiri n'ubukombeye mbwirizi wanyu wa mutahira Ngwina gitare gitaramanya n'umutware ku mu Rwanda zikunda incamihigwe inka ya gacinya Izo bahambitse bitako nukuri bazihaye nibitamirizo ngo zigende zirava ku masonga nzazirata zirakarama Inyama ibwo zogeye umubiri nukuri nange nogera itabaro ndazikunda nzazirata zirakarama Nge mperutse gucyurira inka ku munini handi bitaga ibwana cyambwe Indekwe nayibangikanyije n'impamira nuko isugi nzibuka ziri ku munini nzazirata zirakarama Utanyabona n'inkingira guhinyuka mwabagabo mwe imwene kukanywa na rusu ugira n'impfuri kwiyana rwizira nzazira atazira karame cyame inka nanjye cyanjyana wa mugabo we undatiriza iwanyu nzazihata dore inzirungu ni nyinshi zagiye mu ijana ziranjije inzirungu ni nyinshi zagiye mu ijana ziranjije zirimo rwa rubarage rukamwera nyina wa rukemanganizi Zirimo nurundi rukoma ingagari ingoma zikimuri muri shimungu zikimuka mu gisabo ye Nizayiragira umuca muca mica muri bondo nzayiragira gahinga ishira gahinda nigera mu marembo umukwe n'umukazana basiganire kugarira Nkaraga niyo mutakugarira inka zahaze ntizamena Oterega samashengo mwabagabo mwe Isa ibiganiro n'ukuri wacu dufite inyambo tukagira ingeyo inde marugamba n'indatirwa abahizi tukagira mu rukandira ngaborwa ngo bukaro nihuza sibona indinganire mu nyambo y'inyuzi impfuranire rugaragara mu mbuga heri imboneza rubuga y'inyuzi bayirora n'umubera birori umva ngo ziravumera mwabagabo umwe Izavumera nkumva mu gicuba gicanye ubukombe kirima n'amahagere n'amagembe akaba ingiye amugambi hiritsira abana bahize ya rwiyamira na ngabo njyewe ndazikunda nzazirata zirakarama ati iyo ni nka icyayimpa nanjye icyanjyana mwabagabo maze nkundi nanjye nzicutse nibambariye bambesha ngo uramba niruza ruzamara abashumba kandi ngo ubwatsi buri kure cyane buri kamabuye na ngenda Narabashubije nti sinzayijyana kamabuye ndagenda yahandurira uburenge nahubwo muzaza gukora ingendo shuri ikoranabuhanga rizamura iterambere ubwo nateye ku mingoti buzayihaza ye zirimo imbaburi bumbatiye umutavu mukuru w'igihugu abumbatiye ubumwe bw'abanyarwanda u Rwanda rusaga iterambere ingwino mugabo utajugira n'ijambo uhora n'ijabo ku isi yose rikaguha ijambo Nikomeza imijishi mugabo waharaniye amahoro amahanga arebera amahano nzakuvuga ibigwi dore mu ntwaruri ingenzi mu ntwaruri imbanza bigwi nkunda ko watekereje ukareba kure hakaba umushinga gira inka maze ababyeyi bagacukubiri no kuvuza bwakiye n'umucirirwa amashumwo kagira inka mwe zageze mu zindi
zirimo rudatengwa hinda mutse ngabo zihotoye ndo rwamwe rwa ndirimbe ndiyo muzirane ya rugema ntonga z'uburya zibari mu maze impangaza mpigo umubyeze yamagaze je kwambira ko batitubwira ibigwi byazo ati mpimbanya mugaba ya rugye nabaririmbe manzi ruterwa rubibi ya rubangurira meneho ezanze kugara amanywa ihangu ni ya rugango ruhasandurwa makombe nzufata cyamere rwa mirindi sharamaza nukuri nukuri mbonye rugango muruzo bayita sebuja umushozi mirindi ya rwuhagirira mbuga zuhira iminyana n'imirimba zuhira iminega n'imirindi zuhira amakuza y'inkirane zuhira amagana n'ibihumbi abazibonye bakaze bonamo ndiye bunyirwe rubuza mbuga impangaza mihigo nyine mbagana ubukombe bw'imbuza kunisha nishigirwa n'amashyo y'imbuye imana yaziramye ari imbonera inyambo zimaho ubutware urwamoro zitera amarere amariza y'impeta arazitirirwa ngo ziteze inyange ku buru zitangaje abazihanagureho umunyambo zigeze mu muryango wacu zihagira umuhanagoro mwiza abazihe mundu mwabonye ko bazibaye hafi zimaze kwizira rubanda inzoga y'imihigo zirayitereka zimaze kwizira rubanda aho baniro ibihimba turi kuguhaye nk'abaguhaye ibirori mwaduhaye ibirori n'ukuri kw'Imana mubyeyi mwiza iyi nkuyu ni uko mwaduhaye ibirori mwakoze cyane sinakabahaye inkuyu kuko situtwe kwabakwereye ariko iyi nkuyu ni uko mwaduhaye ibirori twazakiriye muzindi twazakiranye ubwuzu urakoze n'ikimenye menyere bari bireta hari ari kugenda asoma akavuga ati nicaranye n'umugabo reka njyana kangaka kajyana oya sinaje gutwara ibyo ahubwo reka njyane kano gasa n'ubwatsi bwazo karangezayo burya ngaho umugabo ageze yishakira impamba ngaho reka ngutware wacu nizirimo indende mu ndugo yageze indugo indiro bayigira ndende igeze mu kama bakomeza ibiraga igeze mu nyabungu babuze ubuntu ibicacu bicacu bicara ku batsemba zirimo impanga za mbigo kuri ngoma ingondo zarangije umubiri ikaba rwasa mu ntambara bamukuru w'intama ati impara rwashe amazi gomba aho utyo amashyi yanjye tumwakira aje yego utyo ikaba mwaga w'isonga ishogo za mpigo kuri ngoma ingondo zarangije umubiri ikaba imanzi rw'amarazo mbo ntigenda mu ngabo z'inkuba ntawe urabakumbirwa yandikwasha abanyamahanga ako karamaze ntiyagira z'umuheto imihigo irahama abayihanagura n'ingoga irabagira n'abayireba ibone hano ngomera amahanga bayita impeta itari yo ku rutoki ikaba ingema rubumburi ya rubrika iyakoze intambara nyarugenge icumita umuntu rugangaza ntiyamutaka imuteme ingusho itereka nk'icya rujya manduru igituma ndimbuza amakombe gisa n'umurera batije isanga barindiriye ku nteko bategereje inkubiri nk'uko bahunga ingangura rugoze nimushirirwa amashinga nazigejeje muzire akiri nk'uwo y'inka wa mubyeyi ibyo tuzi nitwe mubidutoza dore kandi n'umuhereza njishi yatangiye kumbwira yuko amasaha agira amasaha y'ikigali n'ishyano tuba turiba kuma nayicukije rwigira izi ntwari zisobetse abashyirwa mutagisha nk'abukombe bashima imyato nako dore uyu ureba ni dacutse yarambwiye ati nzajya mbahemba muvuyeho nabatumye mubyeyi mwiza nyikorera mu biganza tsubire nabo nyare zitangiye kuzana inkanya asiye karame kabiri karambe mu tubyina amataha reka ngende nabonye pastor hari abanza nk'umugisha nange nzataha ejo agukore mu rugamba n'ibyo imana ya mutu sinamubonye se pastor doruvuye iwanyu ugiye mu rwawe mwana wanjye Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'uwo yakunze akaramata umugabo n'uwo kubaba ujye umubaha umugandu ukiri umube hafi cyane niwe mutware wawe Uwiteka Imana Rwiza nijuru ritoya rarubembere Usengesha umwuka iteka Kristo niwe rufatiro Abakoreye Imana bakurwe n'isoni Turugeze mu rwawe Menya ubwenge mwana wanjye Jya wibuka indahiro Wagiriye imbere y'Imana Ko mubyaye mutabyaye Muzabana karamata Mu bukire no mu bukene Ko muzabana karamata Dukunda kwakira abantu
burya abashyitsi n'umugisha ukunda bose utarobanuye inshuti ziva ku nzira Uwiteka Imana iri kumwe natwe nimuhumure urubuga rwiza n'ijuru rito yararubemereye musengesha umwuka iteka Kristo ni we Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.